akamubwira imana ni nziza koko ubu ku myaka yawe niyo nkurusha sindahura na madamu sindanamubona hari umubona kuri televiziyo gusa ariko wowe tayari kandi karenze uko mwahuye cyane nuko yarananeruye kandi ushagusanga yarankoze no mu kiganza ibyo ni ibintu uziko ushagusanga arateruye abo zukurube gusa ariko ndi ateruye urantsinyira urantsinyira oya Nago uri mu ncike Fabri. Surawuzi. Nawuzi Fabri. Nu. Wabuze umushogoro nawuzi. Oya uvuga nyine. Fabri ndawuzi. Nyine uvuga nyine. Ndawuzi umushogoro. Nyine uvuge. Ndabize mitwe y'abakomedi narayimenye. Ngawe uvuge. Ngawe uvuge. Oya wovu ngese. Ngawe banzu uvuge. Yabo kwashire kuko muzi. Ivurira Mizero Life Center iri ni rya vuriro rihanga muri indwara zananiranye maze waryisunza agacukubiri no guhora agaraguzwa gati n'amagara. Mu ivurira Mizero Life Center tuvura indwara zitandukanye zirimo indwara zifata igogora, indwara zifata ubuhumekero, izifata imitsi ndetse n'izindi. Kwabibutsa kandi ko mu ivurira Mizero Life Center tubafitiye na serivisi zitandukanye zirimo aromatherapy ari byo kuvuga ubuvuzi buvurisha impumuro, hydrotherapy ari byo kuvuga ubuvuzi buvurisha amazi, physiotherapy ndetse na massage ari byo kugorora ingingo ndetse n'ubujyanama ku mirire. Muri iri vuriro kandi tubafitiye produits zitandukanye nka care solution ku bagabo ndetse na care women ku bagore. Ni mu gihe kandi muri iri vuriro Amizero Life Center tubafitiye umuti uhangamura amibe nka IB. Ukeneye serivisi zacu ushobora kudusanga mu mujyi wa Kigali rwagati hafi ya gare ya Kimironko umanutse gato ukasi iburyo hafi ya kagari ka Nyagatovu cyangwa mukaduhamagara kuri telefoni igendanwa ariyo 0787 2742 2229. Wanaduhamagara kandi kuri 0725 2712 46. Ivurira Mizero Life Center igisubizo ku buzima. Savuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo ugendo rwiza kandi urugendo ruhire. Reka nizere ko ibihe byanjye bimeze neza cyane. Abakunzi b'Urugendo Online TV bari mu bice bitandukanye ndabasuhuje cyane, abadukurikiye bari mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda, mukomeze kugira ibihe byiza. Njye nitwa Samu Gakire nkomeje urugendo rwanjye n'ubundi babwira ngo urugendo rurakomeje kandi rurakomeje ahantu heza cyane. Dukunda impano, dushyigikira impano cyane cyane iyo ziri mu bato cyangwa se mu bana bakiri bato. Fabrice ngira ngo mumaze iminsi bamuzi ko tuba turi kumwe umunsi ku munsi, ariko ni umuntu nyine impano ye kugira ngo ikore tumuhuza na ba bandi baba bafite experience cyangwa se ba bakuru be mu byo akora cyangwa se no mu bintu bijyanye na showbiz cyangwa se entertainment, bakabasha kumugira inama rimwe na rimwe y'abo bantu asanzwe abafatiraho icyitegererezo. Ngira ngo twaje dukora ibiganiro byinshi, naramusuye Nyamasheke twaraganira i Kigali. Nyakisongera ngo ni umwe mu bantu Fabrice yakundaga cyane cyangwa se yari yaramujije ku nkeke ati nashaka guhura na Nyakiso. Fabrice yego meze neza? Meze neza ndahumeka. Ubwa mbere pe bigenze ute? Muye na Nyakiso neza ate? Meze neza tu. Ndi kubona ko ngo babaye seri ariko barao Nyakiso meze neza? Meze neza ndishimana sana. Wakoze cyane yego, wakoze cyane kuduha umwanya kwakira Fabrice. Fabrice rero namukuzaniye. Fabrice usanzwe umukurikira? Eh, nsanzwe umukurikira. Nawe utamuzi Fabrice muri uru Rwanda. Eh, ni umwana w'umunyempano utungura benshi. Yego. Bitewe n'ibyo avuga, ibyo akora ku myaka ye. Nishimiye nanjye kumwakira hani wanjye. Yego. Kandi nishimiye guhura nawe. Eh, ndi umufana we. Ibyo akora ndabikurikira cyane. Yego, biraza gutuma duhera aho hantu ati nkunda Fabrice ndanamukurikira. Fabrice ari abantu bamwe na bamwe ayagira bakunda no kumwibasiranya. Nkunda kubibona ku biganiro dukora, bamwe ati umwana amagambo avuga n'ibikinge si mukunda. Abandi bati mbyaye umwana akavuga amagambo nk'aya sinzi uburyo nabigenza. Ariko yasa buriya icyo nakubwira Fabrice, ntubizi ko na Yesu atakundwaga na bose? Ubaye ukundwa n'abantu bose ntabwo wabura umuntu muzima, ntabwo byakunda, ntabwo wabura abantu nk'abo ngabo. Ariko byonyine gufata umuntu w'umwana nk'uyu nguyu ukiri muto ukajya kumuvuga ayo magambo, uyu ni umwana nyine afite impano, mbese ibintu akora twebwe tubibona nk'impano, ntabwo tubibona ngo nk'amagambo nk'iki, ni impano nyine. Ni uhe mwari kujya ubona kuri Fabrice?
Fabrice. Eh, bituma ushaka ibintu avuga n'imitekerereze. Mhm. Ntago nyine arivyo imyaka ye. Ihure n'imyaka ye. Niko nabivuga nyine birenze, birenze ibyo tubona abandi bano. Ari umuntu mukanya ari kumbwira ngo uyu mutwe ngo bazawucungereza ushaka ari nk'umuntu mukuru. Ariko sam hari ibintu bajya bagira hanze byo gupima IQ. Yego. Nyine ubumenyi bw'umuntu. Fabrice babupimye ndishuwa ko basanga buri hejuru cyane. Mhm. Pe. Basanga buri hejuru cyane kuko nge narabyo mbo ubonye ikiganiro cy'imwe yego ushaka kuvuga ati we ndabyamubwiriye ni ariko kimwe bibiri bitatu bingahe tuvuga cyane n'ibisanzwe njya nkunda gusobanura abantu uko nange ntamuzi kuko abantu benshi bajya bambaza ngo ni we mubana tubyire uyu mwana ni ate yate ameza ati ntabwo nange muzi kuko buri gihe ubuyongeye kumukoresha ikiganiro abamushya ambera mushya Fabrice kubera iki wahise mu bamwe mu bastari nziko nyakisa ari umwe mu bantu wambiye kuva kera kushaka guhura nawe kubera iki dufite aba bastari benshi dufite abakinnyi ba comedy benshi kubera iki umva gushaka guhura nanyu yerega uri ari menye ko karama nagakoze niyo ngo nawe harawo gere ibintu kaguca ngisiga kwikaragira ku mutwe numva ushaka gukoresha muri comedy zabo nanjye ko naraga kunze tukarana hitinje umwe bajye banagakoresha mu tuntu tujye dutandukanye TikTok ariko tunyakije nyine niyo umubonye utuvuga ati cyakuri uyu numuntu yaragafatishije afite iki kuko nyine tu dizese zirarebwa zigizute na TikTok irarebwa uyituvuga ati cyakora no muntu ngiye nahuye nawe akambira inama akoresha nanjye nkayikoresha none reka tujye inyamashike inyamashike hariya ubona nyakisa kugira ngo tuzana mu manuri hariya twategura igitaramo mbwira ukuntu inyamashike biba bimeze buryari baravuga ati imbwa ivoka y'imbwa imanuka ihiye aramutsageze nk'inyamashege ntago bize noneho akarere kose kahurura kahurura ugiye kumbwira nk'utuntu two wibuka nk'umuntu ugukurikira n'akahe kantu warebye muri komedi zaravuga ati aka karankomye none ngiye akantu arebye kambere kakankoma nige yinjiranaga n'umukobwa noneho kakantu arebye mute bamwita ngo iki keri keri noneho umukobwa ngo aje kugusura muri kanikana message mu nzu none umuntu rogasohoka hariya ugasohoka ngo ujye kumureka karagata bahura ngo urya mugata mushyiramo akajwi ka kano zaka kanyombya nakanye none ugahita avuga ati sha rujogoye ati araje gufura imyenda ukajya mu mwenda umwe bakamuzana imyenda yuzuye none yayifura karagata avuga ati ndarangije agata muzana n'ibindi byenda kano karankimishije tu nawe wabibonye mu ijisho ry'umuntu mukuru wabonye ibintu babwekere bari bamubeshye ntago bari bamubeshye pe aya rebesha ryanye nibwa musesenguze bwa urebeye kuri aya ndese Fabrice ntiyaraje gufura oya umukobwa mwandikiye message ati ariko baby nase baby aza gufura imyenda y'inzu yose eh ni ukuvuga ngo baby mu buryo bwo bwateye imbere ushobora kuryita umuntu ari we wese oya ariko nase ko cyo ari kujya n'umuhisha ishe umwunamishije ngo rike kandi ariko zimubwa ati ngo no ufure ariko wahisha umwunamisha umushyira mu rutugu nagira ngo kire atamubona akamukoresha akamuhina imyenda ye nagira ngo afuri yanjye ngiye oya kubera iki nonese ko cyo yabonye arangije indi aho kumbwa ngo itahira karagata asora n'ibiringide ahubwo nawe mubwenga bagumye abanza ruhuke aha kwerana niwe kaniturize da ibere nyima y'ipusi nawe bize nyima y'irido nawe bize da ago Fabrice nshaka kuzaza kugusura inyamasheke urakaza neza pe icyangugu gusura inyamasheke murakaza neza iwabo urakoze cyane uzanyakiriza iki ngewe ni isambaza wasanga ari ni samake nayo tukayirya kabisa na wa mutsima cyangwa umushogoro umushogoro surawuze ndawuzi Fabri ubabuze umushogoro nawe oya uvuga nyine Fabri ndawuzi nyine uvuga nyine ndawuzi umushogoro nyine uvuge ndabize mitwe y'abakomedi narayimenye ngawe uvuge ngawe uvuge oya wovu ngese nyabanze uvuge yabukwashije kuko muzi ngiye kubashije n'iki kuzi kuko mukubashije kuko wumbajije nayo ndawukubaje ngawe uvuga umushogoro umushogoro nyine ibishye kuri gutega amatwi sana kunaga gutega amatwi numve niba ari byo numve niba ari byo ndigutega amatwi numve niba ari byo nyine ushogora niko hakone nyine ibishyimbo bizamuka hakazaho ibibabi bya bibabi bira nyine yo nibyo bitwita umushogora bya bibabi iyo babitetse ngo bya bibabi tajya ngo ribabi by'inurusu ese Fabri inkira binyaga isobona byo ntatabizi berega nyakso akuri ikigari ngewe oya uvukaye mu rugo ni muhanga narumwega Ashikorya na mustaru vuka ikigari nawe pe. Maze kubihuhura byose. Fabri murugo ni mu gitega
hariya munsi y'Inyamirambo ariko ibyo ngibyo mbambize kuko nayo mfite famiye mu cyaro yavukiye hafi no mu Marangi hafi mu Marangi Fabri umeze ute se meze neza tunge ndahumeka neza amashuri aragenda meze neza uwo munyemana rwose samu twahoze tuvugana ndamubwira uri amwana ari mu bana bakigihugu gifite bagaragaza ubwenge kandi ubwenge agaragaza kuri kamera n'umwishuri arabugaragaza nta nubwo wemeranywa n'abavuga ko ashyomoka cyangwa se umunwa we udahuye ntago ngiye nemeranya nabo kubera ko icya mbere yari gukora ikigano ntago ari ibintu akora ari imbaga y'abantu benshi ni ikigano bari gukorana n'umuntu bari kugikorana ibyo ni ibintu ni content iyi ni content kabisa nta kibavuga nta mabi nta mahano nta ki nta cyakora ni entertainment tu ni entertainment nese urabyemera ko abantu bareba ibigano bya Fabrice bakaruka benshi ari ibigano bya Fabrice bakaruhuka hari abantu yagiye afasha nkatwe dukoresha ayo masoundi ye abakoresha kuri TikTok bakayasubiramo imbuga z'abantu nyine agenda ubwo nubwenge kugira uzakora akantu umundi muntu agakoresha magasubiramo nubwenge none ukuno n'udukoryo tutarangira kandi nawe nkeka bona biza ni ibintu bimurimo nyine ibintu adaforce Tabesha Fabri. Imyaka yawe nuko batari bayimenya nanjye sinkize. Ntabwo yizi kandi urankorera bidi nubwo tuvuga ngo yizi kandi unkorera bidi. Bidi kari byo wambeshye na mama wawe ntabwo rwose iki kari yo koko. Sinkize. Buri wese avuga imyaka ye dekati niyo yaje kwa Fabrice afite imyaka 25 niwe yakanye. Hari namwe uvuga ngo hoye. Bose barabyemeye. Bose ati yego. Ariko nyine bibaho tu. Rega ntabwo wakora umuntu batagushyizeho ibigeragezo. Iyo utakuje Uyu dakuje batagushyira ibigeragezo uri intware pe ubukomeye ibigeragezo ufite se ni ibihe wowe ngeje no ibigeragezo ni byange by'abantu bavuga nabi abantu banyi aba ngatambuka akavuga ngo dore rwarwana rugira iminwa nibasitise we ubivuze bakoresheje ikigega ubivuze bakoresheje amafurushedi nagakoresheje umuntu n'abantu umwe nuko ajye uvuga umuntu afite umunwa ubwo se ufite nawe ubufite ubwo se ufite urugi ufite ase Fabri nk'abo bantu baba bakubwira ibyo bintu wababwira iki nk'uwo muntu ubukubwira ngo kuri amwana n'icyoma usi n'icyoma yebye nambwa ati mugana abandi ngo ibyo wifuriza abandi mane gukubire karindwi ibyo nyifuriza mane gukubire karindwi Fabri uhuye na Nyagisere live ibyo ari byose uri kureba comedy ze ntabwo ubona umwanya wo kuba wagira ibintu mubaza ibintu by'amatsiko ibibazo byose by'amatsiko wumvaga wifuzaga kumubaza ubu nibyo ugiye kumubaza ngiye ndashaka kukubaza ikibazo kimwe ati se ni ngute umuntu ashobora gukina comedy sibyo arenga kwa kuno umuntu ashobora kuba yaprodinga ikiganiro ariko wowe ukarangiza kucya brodinga kimaje nko kugira nk'abasabu nk'ibihumbi bitatu abasabu mu vyo ndagira ngo umbwire ibanga nanjye nkoresha nanjye nahita njya muri komeda ako kanya kamera zirahari na mikoro zirahari nese Fabri ufite YouTube channel ndayifite ariko nyine yawe bwite karacyari gatoya oya nta kibazo karazamuka none se ubona wabasha kuzandika cyangwa kuzikina ngiye kwandika harawo wazikinnye uko nandika imivugo nako nakandika ni na kandi wandika imivugo koko ibyo biroroshye harawo wazikinnyeho bigeze bagukinisha uri umujura niwe yari akinisha ndi umujura muri jojo bitaga cha comedy ariko ntabwo uri umujura mu busanzwe wose gukina uzagurwa gata ukajya gufata igisha mu gato ukonyera kaza kugata ugifatira hariya ugasanga ni boss ugiye kuguhemba Fabri banga narindi ni ugukora ugashyiraho abantu barabikunda ese ko abantu bagukunze mu biganiro babura kugukunda none uri kwactinga ntabwo babura kugukunda kandi ugasenga ugasenga Imana ukagerageza gukurikiza inama z'ababyeyi n'abandi bantu bakurera bakuruta ubundi ukagira discipline azagira ugushora mu mico mibi nange niyo mpamvu ndi kuvuga ati ngiye kugusaba ujanye nishe muri komedi zawe tu mbere y'uko umusaba na mbere y'uko akwemerera akubwiye ikintu bita gusenga gusenga undi bimaze iki rega samu gusenga nago ari kujya mu rusengero ngo upfukame gusenga nago ari kwicara imbere ngo wumve amabwiriza ya padiri nawe ubwawe iwawe mu rugo wakicara ukavuga ati ngiye kwisa oya Fabri ibyo ntabwo none se urabizi ko muri biyanditse ngo abateraniye hamwe Imana irabasanga ariko nanjye nerane icyambere nuko ngiye mbaneranye nanjye nande mu rugo se n'umutima wanjye oya naje mutima wanjye nago duteranye oya Fabri reka kunca biranye
abateranye hamwe n'abantu benshi niyo mpamvu aba amateraniro abantu bagahura mu nsengero bagasenga none se urabyemera ko ari cyo byongera kurusha kwa buri mu rugo nyine none se ubunyaksho ngiye nshobora kumara igihe najya gusenga pe ariko imana nkajya gukora nibwo imaye ibintu byinshi ariko najya gusenga kandi najya nsenga mu gitondo nimugoroba nibyo ukeneye n'ibyo ngiye no kugira uko n'abadasenga imana ibaho ibintu ariko nyine nabona niba basenze ariko nyine iyo usenze imana igukubiraho Ushakuta senze kaguye igare waseka gwa moto wakubaho kaguye modoka no kuvuga ngo we kusenyera mu rugo zaje ubona biki oya ngiye gusenga mu rusengero ugiye mu materaniro Fabri ugiye mu materaniro ugiye mu misa ese Fabri usengera muhe ngiye ndo mu gatolika eh uri mu gatolika ndarigira pe Ese ubundi urebye nko mu buzima bwawe hari uryo nk'ubu umuntu wese yicara akavuga ati hari ibintu Imana yankoreye hari ibyo yampaye hari ibyo nshima Imana byose rega Imana ni nziza samu nawe wizeye mu rugo hari ibikuntu hameze nimbaraje no kunsura azare b'ikiganiro ndimo na Jean Paul Gese kunkoresha uriya ndimo na Jean Paul ubwo mpita mvura ahemwe ngo gikomeye cy'imigo cya Nyamasheke tugiye gukana uhita ubyumva hano yaje kunkoresha inzu twabagamo ama anuzanga ko tuvanga amabatwebwe yari ibijwanga ari bingibi batibisha muntu abo bagakira bingibi batwika biva ku mashina kunoke kaga nibyo yari amabati yaje urebye kira kigono wagirimo ariko samaraje kunsura yicara mu ne birimo umusegaregamira shirongurye kandi mbere bajyaga baje kunsura tukabicasha ku matafari bazo abantu bo kwa perezida baje kunsura tuka usibye ko nyine yari aho kwa perezida bubashe baze babazanye ne bari kwabasanzwe twicaye ku matafari Ndako buzima bubaho. None ubu Imana yakoze iki? Imana yakoze ibitangaje pe. Bushe nari kuzapfa menye Kigali. Najyaga numva ngo kwa president mvuga ati se kwa president abiki. Ndanaje numva ngo madame wa president umubyeyi ukuri abandi mu gihugu. Se wageze kwa president. Rapida. Nageze village. Wahuye na madame ariko. Twarahuye. Niho yitiye avuye. Wabonye meza ate? Ja, meze neza tu. Fabri ariko reka mubwire Imana ni nziza koko. Ubu ku myaka yawe niyo nkurusha sindahura na madame. Sindara mubona hari mubona kuri televiziyo gusa ariko wowe tayari akandi karenze uko mwahuye cyane nuko yarananeruye kandi ushaka gusanga yaranguze no mu kiganza ibyo ni ibintu uziko ushaka gusanga arateruye abozi kurube gusa ari nge undi ateruye urantsinyira oya Nago uri munchike Fabri. Aha pesha. Ubu numugisha ugendana. Fabri na amahirwe pe, na amahirwe. Kandi ni Imana yabihakujya hakugejeje. Ntagara kuvuga ngo ni iki? Ni umuntu wagupushinze cyangwa se wagusabiye ni Imana yawe bakonye Imana. Sibyo umunwa wawe. Ariko umunwa uranyije, nge wanyita ngo mfite umunwa amubwira ngo uhoraho. Eh. Nese Fabri ni umunwa cyane n'umuntu. Mu mutwe pe. Nago ari ibintu nyine mfa kuvuga nubwo Nubwo ibyo mvuza hano tebyo nzavuga ku yandi macano ariko nyine ngiye ibintu mvuga babibaze nubwo mvuga muri imwe na imwe mwavuga nk'ibintu abantu bakabyanga ariko nacyo mba nyivuze kujya ngo nacyo mucyanga hariyo cyo ayo nshobora kuvuga ikintu nawe wasaje kukivuka kuvuga utavuga cyacu n'iki ngiye mari kubigisha ukaza cyangwa kuvuga ijambo hari akajambo nigeje kuvuga karahitinga ariko nyine kabaye nabi ariko buriya Nge navuze ibyo mwarimu yatubwiye. Ariko abantu kubyumva batangiye gutera comment ngo cyacyana ni gisaza buryo. Wa mugani waciye ngo kamasa kimicyo. Ngo kibasha kimicyo abana bagikurura amabye. Ngo nge n'umugani nawe usanze mu gitabo cy'Ikinyarwanda. Mwarimu nawe muhamagana yabyemeza. Uranukira iki? Uranukira iki? Wavuze ibyo wabonye. Nge navuze ibyo nabonye. Ngo abantu kibitaba bari bamusajya gutuka rero nge ni muntu. Ntabwo gukwiriye n'uwa basaza. Twiga iby'abasaza se cyangwa twiga iby'abana nese ibitabo niwe wabyanditse yehe nge sinyandika ibitabo ntajya kora bazare RAB RAB mu magambo arambuye Rwanda Blaise Akade ndabyibagiye RAB ubwo ni rebo ubwo nyine ni nka rebo nge bazajya kubabaza ubwo rero umuntu uzaza kumbwira ngo nge navuze amagambo mabi avuye mu gitabo rebo yarahari nushaka no kumfungisha RAB irahari nushaka no kugira Ana NP rahari ibyo ni bareba Rwanda National Police RNP ubwo rero hose arahari kandi bakureke nta kibi wavuze Fabrin nta kibi wavuze rega buri ijambo rya mbere nuko ibyo wavuze ni ibintu bibaho kandi mvuga ikintu kibaho mvuga ni ikintu gishobora kuzabaho ngo nge ndeba hazaza n'amafaro yanjye itango ndashaje nge nshobora kuvuga ikintu nkivuge muri joko bakamugango cyabaye
Njyewe rero mujye muza mbagire inama. Mujye muza. Nimero za ziriho mujye muza mbagire inama. Fabri, ngaho rero ubusabe bwawe ni ubuhe? Mukanya wakomoje ku kintu cyo kuvuga ngo ushaka gukina. Abantu bakuzi mu biganiro. Ibintu bya komite ushaka gukina uri kumusaba. Ubwo nawe aratubwira nimba kwemerera nimba abona ko wava impano uzamanuka wenda bagukinisha niba bagukinisha mu ka video kamwe cyangwa tubiri ntacyo nyine ngiyevu impamvu nigeze gukina no comedy ndenza cyekora bizi ariko nyine abantu twakinaga nyine bakitse iba banakitse nege banakitse nege nyine kukura bizi ndiye mu cyaro naga bigerava nyine bakitse nege to none ngiye ndavuga ati se nimba bakitse nege ngamfite Sam konzi ko umunyamakuru bunari imbere nyinshi afite z'abantu z'aba comedian ndavuga ati reka ndebe ko nahura na nyakso ndabisengera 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 none birasuhuye none nagera ngo nkwisabire uzanyinishe muri comedy zawe Fabri icyo nakubwira ntago nakwangira icya mbere nuko ubishaka yes umva sabunda ko kana kajamba icyanye igikurikiriro nuko kubishobora ntago ari ingenzi cyane kuba ubishaka buri ubushake nibwo bwa mbere iyo ushaka ikintu nagishobora ariko ushaka kuba ushoboye ikintu utagishaka nacyo cyakumarira ariko iyo ushaka ikintu birakunda genda bikwemereye urakoze kaza neza mu bandi bana ibintu byanyu ko bigeze ku rwego rwiza rushimishije standard comedy zawe ziriho iri hejuru ubona Fabrice ashaka gukinamo cyangwa ashobora kubangiriza ibintu bo Fabrice ntago navuga already afite izina yego izina rye turyongeye kuyanya amazina y'abasanze ari cyo byakongera ntacyo byakica cyane ko ni umwana bazi mu buryo bwiza abantu benshi bakurikirana bakunda bifite icyo bizazamura Aida ku ruhande rwa video zanjye no ku ruhande rwe hari kariyeri azaba agiye gutangira yindi yumva ashaka yumva yifuza bibe byamuzamura nawe muri bwa izina rye mbese Imana kuko nago yaguma muri ibinge bako hari ibyo akora hari imivugo n'imivugo yose ikora hari imivugo ariko yongeyeho n'akandi kantu cyaba byizwe n'umwaka utashobora kongera n'umuziki ashobora kongera ni gutya umuntu agenda atera imbere njyewe Fabrice namusabira nk'ikintu cyo kuvuga ngo mbona umunyeshuri ibyo ari byose azajya ku ishuri kongera ngo biramutse bibaye byiza akagira igihe azajya ava ku ishuri ubwo ni muri vacances ubwo bizaterwa n'uburyo za performing ubwo muri buri vacances arajya gushakira umwanya nitwara neza muri iyi ngika ndabyizeye kuko asanga ari umunyemano tuzakorana bihoraho nta kibazo rwose ariyo kurya Fabri ujye wacha nabipure ashyiraho n'ibindi by'ideni njyewe aho kurya wamujya mushyiraho agakati yongeze Fabri hari ukuntu uhura n'umuntu bwa mbere bitewe n'uburyo wari usanga umuntu muri video ugatungurwa nenda tunguwe pe hano aba yabaye seriye kandi ameze nk'umuntu bita Micucu Micucu nawe muri komedi we asetsa afite ubucuke ariko mu musanzwe abari gafesi we abari kurya ngo n'umenyerege ni nka kiramani buriya muri filime ameze ngo ariko ejo nditwarahuye mpita avuga ati se ni wa muntu ura ari kugenda se komanda yawuzuye ariko nyine tu abantu nyine ariga bari gushaka inota bari gushaka ibiceri ntacyo takora ukunume umuntu aba ameze kuri kamera ntago aba ariko agomba kumera mu buzima busanzwe bari abantu batandukanye sibyo biriya bintu nyina muri video usubona mbize mu buzima busanzwe n'abana nabyara batajya bansuzugura se bajya bansuzugura bajya gusuzugura bajya bavuga se papa nta kintu kirimo umuntu aba akwiye kunyuzamo nyine akabasiriye biriya bikaba akazi nk'uko nawe nonese ibi ngibi niko n'ubundi umeze muzana no mu ishuri ushuri ugeze mu baseri ukiga mu ishuri angezemo nta n'umuntu ukeka ko ndimo nta n'umuntu ubuzinguriye wapi na mwana washaka kunyanga se Fabrice yaje ati yego ndahari none rero agira ngo ni byiza cyane umuntu aba agomba kuba serie bitewe n'akazi ari gukora kandi ni na byiza cyane bitewe n'uburyo wenda ubona Fabrice ni inama wamugira ibyo byose iyo muhuje nawe mbangira ngo uri umustar kuba umustar ntago biba byoroshye no kwiga warize usoza amashuri yawe ngira ngo we aracyari kwiga kandi umuntu ashaka kugera kompleksi akabyimba kumva ko arenze bigatuma performance ye ku ishuri isubira inyuma ni inama umuha ibyo byose nzi ko wamenyekanye ukiri ku ishuri
Fabrice nje namenyekaye inyiga muri Troncon. Ri Troncon nibwo namenyekaye ntangiye gukora ibintu byanje. Urumva byaragoranaga kuko nakoraga naniga. None wowe bizakugora kurusha kuko none ni muri primaire. Urumva nje ni burane nageze muri seconde. Wowe none ni muri primaire. Eko rangiye primaire nyivuyemo da. Ugiye kuyivamo. Ngiye kuyivamo. Eh ugiye kuba umuntu mukuru. Ngo buri kugenda ukura hari ibintu by'ubwana ukwiye kugenda ureka. Mwe na bimwe ugakura mu muto. Rero Fabrice cyo nakubwira. Icyambere ni discipline amashuri imana turazigira tugakora iki ariko ugomba kwiga akaba ari byo ushyira imbere izindi imana zikaza nyuma kuko ntujye ubona abantu bafite imana ariko ukabona yirirwa bamufunze yirirwangiza kubera iki ya discipline bwa burere ushaka kuba atarabugize urumva icyambere ni uburere discipline ukiga ikindi imana irakorerwa urayifite yego ariko irakorerwa ntabwo kuba uyifite byo bihagije gomba no kuyikorera niba yumvamo imana yo gukina ugakina bihoraho kugira ngo igaragare kindi ni ukuba ababyeyi kubaha umuntu wese ukuruta ikindi kandi nawe ukiyuba ntihagire ugusuzugura ngo nuko uri umwana ariko nawe ufite ubuzima bwawe kandi nawe uratekereza uri umuntu ntabwo uyu mutwe ni umutwe nyine ukora ugakoresha umutwe nawe ukiyubaha umuntu yakubangamira ukamubwira ati ariko hano uramba mu kinyabupfura hano urambangamiye menya gushima muri make n'ibyo ngibyo ikindi aba kugufasha turahari natwe ntitugire ubufasha tugukeneraho nta muntu utafasha tuzabugusaba nawe uzabuduha ndumva ari ibyo uko ye mwiki ntahanyiki ntahanyiki ngiye guta nk'ijambo riri kuri Nyamasheke kuri Dawe n'umujanditse ngo utahanyiki uvuye gusenga nanjye nahanye inyigisho y'uko umuntu aba agomba kwiyubaha akamenya ko ahagaze neza agomba kubaha umuruta agomba nyine kubaho umuruta kuko abamurusha byinshi abakurusha byinshi abakurusha isi dutuyemo aba yaranze kuyigeramo nkana tuvuga ngo aba yaragutanze kugera kubona izuba abazi byinshi aba yahuriyemo bibi byiza nyine ni ukubaha nyine wa muntu kugira ngo nanjye ngire za n'amazu hatumye atambuka n'ubwo abazima ari muzima ntabwo ufite intumbero zo kuzaba iki Fabri iki mu hazaza njyewe nyine mfite ibintu bine nshaka kuzaba imana izamfasha azavemo kimwe nzabe umuyobozi w'umuyobozi bamwe nyine mu gihugu pana perezida nyine hasi mu bayobozi ariko nyine bari hejuru muri guverinoma no kuzaba umukomediyani umunyamakuru no kuzaba nuza umusirikare muri ibyo bintu byose uramutse ubaye umuyobozi wakirinda iki ngiye namutse mbaye umuyobozi nakirinda ruswa kuko umuntu wese uvuye icyangombwa akaza Nyamasheke ari umuyobozi ruswa ihita imujyana ntabwo ari bose ariko nyine abenshi baza ari abayobozi bagahita biteramo karushwa gahita kabamira dore nk'abamuriki niko azizi ariko akituriza aba yibereho neza nta siteresi ariko nyine sinzaba nka wede mpamvu ndinde nawe wirinde ariko kandi ubusize ubu ntabwo ari keza usorejeho urimo ujombo ubaye ni iki gituma ushaka kuba umusirikare se Fabri nyine tu kuba umusirikare no kugira ngo nzarwa n'iki gihugu cyanjye cyandwanyeho cyakurwanye iki gihugu burakindwanyeho kindwa bura guturuka na 19 igihugu cyane 2019 igihugu cyandwanyeho bura mu bintu nashimira karere kacu bazi bari bariho mbere nibo bantu nibo niti gihugu nishini ti gihugu ngo nyise perezida nyise Jeannette Kagame ariko igihugu nyise bari abayobozi bari bayiwa karere ka Nyamasheke barahangayitse kugira ngo nige neza barahangaye kugira ngo mbeho neza kijugu nyine aya bakoze ubuvugizi ubuvugizi burakora ngira ngo naho wageze no ubuvugizi bwabo ubuvugizi buriya yitabanye neza na guverinoma y'iwanyu nta kintu wakegeje inzego zibanze inzego zibanze urwego rw'ibanze rubanza n'uruhe Fabri aba urutoya se ku isibo akajyaho mudugudu akagari murenge akarere intara kwa perezida ntara iyoborwa na y'uburengerazuba ndamwibagiwe kandi igeze no kumumugara harya se twavuganye mu ntuza cyagiye uje kunsira abateye baje cyangwa kuzi wowe ndamwibagiwe rero inciye kure yitwa Francois meya wanyu yitwa meya w'ubungubu uri w'ubungubu mukamasabo zirimo
Если кое-что вам не бачить, что мы банга на гонаргеме. Кое-как он не могу. Бачить, что мы банг. На гури могу фиу румган. Я кому бачить, что мы банга, караме. Баба, и ваш мазен вам им, я им дядя откариса. Я тебе люблю кубуру, мустари фабри, юджази хари убиширахас. Дега убистари сам. Чего кондо мустари дичи гари пен, там кому на кава дореча чаму мы. Арика вранки снимашече, кукоба на амаз, на говорим ба обрангом гангом бирик. Юка мы гито на мы тут, бакадина мы чего басанги кайни фтингурч. Каву я сова райму ана ти вап, а ти нашанги сана мы мазио. Ни чари лапе на нас фрез. Синьо кукуваша пе, я на манзангадире вачу мучар. Буримуа на сруку муханда бьибур. Нгадира гезукуна муфаш. Миллионы. Мунзуи вачу нава. Нава зангафатава на вачу нгаваяна мишури гиза, бакига. Кукуваша, дрому мукуранги наго ега, я бузе, бушубозу нина бгокиг. Сибдзе, речай. Угичагера, угитам фата, угитам фукати, сурам мишури, генгурухир. Murihire kuko igamukigo cya leta bishyura dufaranga duceye kuvuga ati kuko ari ya yaryamye segondere nyine amafaranga tiyongera n'undi avuga ati wewe ujya kwiga nzakoresha ubujoje bwanje bwije je mitanje naho bitinya gashinge samurahaze nyagashinge hirye makoko ajya arumwarimu umubyeyi nawe nahitanje kumuvuga ati warakozongeje n'imbaraga zawe ikibazo uriya mwari muri niwe wasebeje uvuga ko nta atarazi icyongereza ntago ari uriya yagishije mu mbere kandi navuze uwo mu gatatu yangishije mu wambere yakugishaga icyongereza oya yangishaga ikinyarwanda n'umwarimu amwetse ku mugongo bwa mbere agwetse ku mugongo nashobora ikaza itameka Fabrice yo ntavuze kugira ngo amureme agatima nyuma yuko amwandagaje ngo yamurushaga icyongereza ariko rega sam sisi twasubiranye birabiyo twagiye yo n'umwarimu turakorana ariko nyine Fabrice navujanye makoko nyuma yuko abandagaje tuzana wa mwarimu wa mwigisha go yavugaga ngo nawe yamurushaga icyongereza Fabrice ngo arushaga mwarimu icyongereza akimureba gutse ubwo yari surprise ntiyarazi ku mwarimu harakimubona utavuga ngo dore wa mwarimu wampeka gashya erega nibyo nibwabwenge Fabrice ni umunyabwenge aba yasize mungu yaramuheka agasamo kari akantu kana trailer niko katumye tumenyana nge naye niko katumye tumenyana makoko ntago tatwicaye hano azu nuko wabeshe ntago se Catherine makoko ntibaho groupe scolaire makoko nuko bwo yafashe ibigo bibira bikombina hari Saint Catherine На группе скорее макоук. Ой, я не знаю, как я не знаю. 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 Я не знаю, Ni mpamvu namubajije ikibazo. Nyine nibyo nakubwiraga ntago Fabrice
ugirenje abana mu kigero cyo afite ubwenge bwisumbuye ubwenge bwisumbuye kandi ni imana kabisa okay nyakso ubiki cy'abantu reba bakunze bakuba comedy zawe abantu badukurikiye byose basanzwe bakurikira comedy zawe hari ihe plan ubafite iki bo ni nubusa nk'ibisanzwe nuko ba comedy video nyinshi ikindi ubwo bategereze Ishti yanje Fabrice umutegereze mwisura cyangwa zigiye ku tegereze muri banga mwisura ncya Fabrice bamutegereze rwose ubwo nuko uvuga ngo Fabrice ufite iminsi ufite Kigali cyumweru muri cyo cyumweru ubwo uruhushya ndaruguhaye kwa nyagiso wahabonye umushoferi azakuzana uze hano ukine ariko ibyiza wenda ngira ngo ni nabyo byiza niyo mpamvu mbyemeye ngira ngo comedy za Nyakso ntago habamo hari nk'ama comedy usanga bakinisha abana bavugisha abana amagambo ya yego yibishego cyangwa se yurukoza soni cyangwa nibikorwa no kwakinisha nibikorwa ngewe rero nimpamvu n'icyo kizere uba wakimaye nk'umuntu ufite ubushobozi amufiteho nuko hari zo abonye zikinwa yego zikinishwa mu abana ko ngiye ndagukoresha abana kandi narimo na petit frère wanjye yego ko rero namukinisha subizi ko namukinisha niko nakinisha na Fabrice ntago ngiye ndeba level y'umuntu kandi kindi video zawe nta kintu na kimwe barandega mu cyo kuvanga wenda ngo hari ibintu bibi nkora nange nawe ngiye kwangiza izina ryanjye ntasize n'iryo nta kintu kibi rwose nta kintu kikindi kandi buriya niyo video yakozwe ntabwo ijya gusohoka utarabanza gutera ijisho abantu bakuru yego utarabanza kureba ushaka kuyikohereza ukabanza ukarebaho ukanyuzamo amaso kuko ntabwo dukora nuza ngo tute twishyira byose biba bishoboka ntabwo twasohora amafuti yego dusoze Fabri ibyishimo ni byinshi cyane ushimye Imana ibyo wansabye imyaka myinshi bigezweho birabaye igisubizo cyanjye kirasohotse Imana nishimwe tu kandi nyine buri wese na hano nawe yahagiye nawe bahura cyambere ni kizi tuba tugomba kwigirira ushobora no kuba warasenye ngo uzahura na perezida mugahura mu nzira yambariye seviliyani ukayabona umuntu usanzwe ukamusuzuga ubona n'ubimenye ariko akazavuga ngo hari umuntu nashuhuje mu nzira tuvuga ati buse burya nakoze mu biganza bya perezida ariko utabizi dushime Imana nyagasani Nyakso reka ngushimire cyane wakoze kuduha umwanya byo byose ukomeze gufasha impano z'u Rwanda intambwe umaze gutera ni byiza cyane kuri kwiteza n'abana bato gatekereza ku bana bato hari undi mwana nawe nakoreshaga ibiganiro nawe bita Kerya nawe nabonye uri gufasha nawe nabonye afite impano kandi nabonye uri kuzamura impano ye ni byiza cyane ubwo ngira ngo n'ubutaha n'umundi tuzakomeza kujya tubasura tubaganirize wakoze cyane wakoze namwe